Nitwa Izere Felix. Mbere yo kuza ngaha muri IBTC, nari umuntu usanzwe cyane, mbona ibintu bya filime, nkibaza ibibazo byinshi cyane nafitiye ibisubizo, ariko nyuma yo kugera muri IBTC ibisubizo bimwe na bimwe nagiye mbibibonera. Uko iminsi igenda iza, nahise mbona yuko muri filime hari byinshi nafataga uko bitari, ariko nyuma yo kuza muri IBTC byose narabisobanukiwe. Filmmaking, umuntu utaragera mu ishuri acyumva filmmaking ashobora kugira ngo ni filime gusa twiga, ariko twiga gukamera byinshi cyane bitandukanye, ku buryo filmmaking irimo ibintu byinshi cyane. Hanze aha ngaha ntabwo wabura icyo ukora, ushobora gukamera ubukwe no gufotora biba birimo, en plus na ya filime yawe waje ushaka nazo wazikina, ibintu bikagenda neza. Urubyiruko tungana turi mu kigero kimwe nabakangurira kuza kwiga. Nimba koko wumva ko ufite passion yo gukora filmmaking, waza mu kigo kiri professional muri IBTC ugafata ubwo bumenyi, ukabona icyo ushaka, kuko buri kimwe cyose, détail kuri détail, ugenda ukibona.